ku mugaragaro izuba riva witwa Butera les akaba yihakanye wa mudamu wamureze mu rwego rw'igihugu rw'ubushinjacyaha ribu amushinja ko yamunyaze akaba akaba miliyoni n'ibihumbi magana atatu mirongo itanu mu magambo ya Butera les akaba yize ati ntago ngewe uriya mudamu wandeze muzi yewe nta n’ahantu twigeze duhurira ni umuhanzikazi utera noresi akaba yavuze ko wamureze muri rib ku mwambura akatamuzi gusa ashimangira ko yiteguye kwita urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha kugira ngo abashe kumumenya ni kuru y'uwa kabiri rero nibwo rwanda apudeti yakugejejeho amakuru y'uko noresi yarezwe muri rib ashinjwa kwambura angana na miliyoni imwe n'ibihumbi magana atatu mirongo itanu y'amafaranga y'igihugu cy'u rwanda ikimina ya ikimina rero noresi yabagamo Nibutse ko mbere y'uko gisenyuka cyitwaga hapi famiri akaba rero yari agisangiye n'abandi bantu babarirwa mu ijana mirongo itanu uwa uyu muhanzi yitwa munezero rozete ndetse ni mwiba rwa munezero yandikiye urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha ribu yasabye gufashwa kumvikana n'uriya muhanzikazi kugira ngo rero amusubize amafaranga yamwambuye ubwo rero ngo bari barahuriye muri kiriya kimina nimwe wari uwa rero yamwandikiye ndende tutari bugarukemo yose uko yakabaye yagize ati ni mu by'ukuri rero ndarego witwa butera noresi icyo gihe ntanga amafaranga miliyoni imwe na magana atatu mirongo itanu niyo wari ugezweho gufata birangije birapfa abandi bari kumwe nawe bafata menshi ndetse bagiye banayasubiza ayo mafaranga ariko we ntiyigeze anashaka ko twumvikana amakuru yavugaga ko Butera buteranoresi yatangiye kotswa igiti asabwa kwishyura ngo arebe amafaranga inyuma y'uko rero ngo leta yari imaze guca ubucuruzi bw'uruhererekane cyangwa se piramide munezero ngo rero ubyageze n'aho yandikira ubutumwa bugufi kuri telefone uriya muhanzikazi buteranoresi ngo bumvikane gusa ngo ntiyamusubiza yewe na telefone ye ntiyayitabye umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha dr murangira pieterini ku murongo wa telefoni yatangaje ko ikirego cya munezero rosette urega buterano resiko bacyakiriye icyo gihe yagize ati twaracyakiriye kizasuzumwa gihabwe umurongo niba hari ibyaha birimo azabibazwa ni ikirego kijyanye n'ibi bya piramide yibutse ko rero amafaranga ashinjwa bivugwa ko yayahawe mu mpera za mata mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe aho rero ngo buri wese mu binjiraga muri kiriya kimina yasabwaga gutanga akayabo ka miliyoni imwe n'ibihumbi magana atatu mirongo itanu biravugwa ko rero abantu bose muri rusange buteranure sabere imideni ko ari abantu batandatu amafaranga yabo yose yari agahwana na miliyoni umunani n'ibihumbi ijana uyu muririmbyi rero aganira n'itangazamakuru rya hano mu gihugu cy'u rwanda akaba yavuze ko atazi munezero nezeroroze wamureze kandi ko yiteguye kwita ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu yagize ati ntabwo muzi intange nabibonye kuriya uwo muntu ntawe nzi amazina ye ni n'ubwa mbere rwose nyabonye hanyuma ikindi yavuze ko ngo yampaye amafaranga nkanga kuyamusubiza ubwo niba rero yaratanze ikirego yatanze n'ibimenyetso niyo mpamvu rero ngewe niteguye kwitaba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaharibu kugira ngo numve ibyo bintu ibyo ari byo nanjye nsobanukirwe urumva nanjye nkeneye kugira amakuru arambuye kuri icyo kirego noresi rero butera akaba yunzemo ko nta ntanyandiko nimwe igaragaza ko habayeho guhererekanya amafaranga hagati ye na munezero rozete maze akavuga ko ibijyanye n'ubucuruzi bwa piramide shene piramido shene ko abuzi ku mbuga nkoranyambaga nk'abandi ariko ko we atigeze abukora habe na rimwe n'uwo akaba yavuze ko atigeze amenyana na munezero rosette umurega ni mu gihe umurega we avuga ko amafaranga atari uriya muhanzikazi butera n'uwo urezi yayahaye kuko ahubwo bayahaga mu ntoki umugore mugenzi we nukuvuga uwo avuga ko yari Marene we ngo amafaranga ye yose niyo wayakusanyije nibutsa ko uyu mugore ngo yitwa tesi wigeze kubyarwa muri batisimu nuriya muhanzikazi ngahe nguko rero Butera ntoresi n'amafaranga bivugwa ko yambuye byo tuzakomeza kubibakurikiranira gatanu kuri gatanu ndetse ni n'amakuru tuzakomeza kubagezaho kugeza birangiye mukomeze rero mugire umugoroba mwiza reka dukomereze no mu yandi makuru ubanyi namahanga ya uganda yoherereje u rwanda inyandiko y'inubira ifatwa ry'umusirikare wa uganda yise igikorwa cy'ubushotoranyi ayo namakuru ijwi ry'amerika yahawe n'umukozi wo muri minisiteri w'ubanyi namahanga ya uganda uganda, uganda iravuga ko ifite ibimenyetso byerekana ko yafatiwe ku butaka bwayo icyo gikorwa cyabaye kuwa gatandatu icumwe gishize kibera ku mupaka wa cyanika nyuma y'amasaha igisirikare cy'u rwanda cyamushyirije muri uganda ahashyikirizwa abashinzwe umutekano mu karere ka gisoro kuba twumva si kenshi dukora inkuru nk'izi ariko iyi ntitwari kuyiceceka kubera ko ureba twamwitabaje cyane mu rukurikirane rw'ibiganiro twabagejejeho ni kapitan na polinire bikorimana witabye imana ku itariki makumyabiri n'imwe z'ukwezi gushize kwa gatanu y'idakari muri senegadi arashyingurwa mu rwanda kuri uyu wa kabiri umuhango wo kumusezeraho wabimburiwe n'igitambo cyamisa cyabereye muri kiliziya ya mutagatifu jean bosco ku kicukiro i kigali kapiteni bikorimana yamenyekanye cyane kubera uruhare yagize mu biganiro ijwi ry'amerika yakoze kuri kudeta yo mu mwaka w'igihumbi 1973 yavanyeho ubutegetsi bwa president garirwari kayibanda bugasimburwa n'ubwa habyarimana mu biganiro binyurange ku ijwi ry'amerika bikora imana yahamagariye abazi byiy kuvuga kuvugaukuri urupfu ratungurana kandi hari abantu bakiriho numva bagombye kugira nk'ibintu basobanurira abanyarwanda ese bari abantu bari barirukanywe muri kirya cy'amarisite mbere ya kudeta bari abatutsi n'abanyenduga b'abanyeshuri bari barirukanwe mu mashuri hari cyo bakoze kugira ngo basubizwe uburenganzira bwabo nawe uzi ngo afite resiponse abiri tihe ariko akagira icyo asobanura igihe akiriho ni cyo iki gihe umuntu ibintu byose ridombore zone idombure abantu bakiriho bakagira icyo basobanura mu biganiro byacu kandi mwamenye ko kapitan bikora imana yafunzwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani mu buryo butasobanutse neza yaje gukomorerwa amashyaka menshi yongeye kwemerwa mu rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na rimwe dusoza ibiganiro byacu hari ubutumwa yagejeje ku bagiye ku butegetsi nyuma ya kudeta yo muri mirongo irindwi na gatatu ntibuziguye kandi bajye bibuka na none abo bose bakiriho byago byose byabwiriye abantu hari ikintu bazirikana ko imana kugira ngo ibera abarinze ni uko hari umugambi hari icyo ibashakaho bamwe rero ntibagire intuza bazitura ibintu basobanura ibintu bafite abana bafite iki byose bafite abavandimwe bafite intuza hari no kwiyunga n'imitima yabo si ubona ko bariya bantu n'amaraso bamenye basinzira mbese ntibabona ko hafitiye akamaro ko kwiyunga n'imana mbese ntibaze ko kugira ngo wiyunge n'imana ugomba kubanza ukiyunga n'abo wakosheje leta y'u rwanda iriho ubu yagize kapitaneli kurimana w'umurinzi w'igihango ukubere ubutwari yagaragaje yitangira abantu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'ine asize umugore n'abana bane umuhungu umwe n'abakobwa batatu uwo muhungu akaba ari umusasenidoti mu muryango w'abamunaki mutagatifu benedigito yafatanyije n'abandi basasenidoti benshi hamwe na musenyeri eduward ds nayobye umushumba bariyoshezi ya cyangugu mu gutura igitambo cyo kumuherekeza ijwi ry'amerika imusezeyeho imushimira uruhare yagize mu kumenyekanisha amateka y'u rwanda